Ndi Papa Sava. Murakoze mwongeye kwirirwa. Reka mbere na mbere mbanze mbashimire kuba tugiye gufatanya kino gikorwa cyo kureba ibyo twabonye muri uku kwezi, byaba byavuye mu maturo y'umutima ukunze, ibyavuye mu mashimwe, ndetse n'ibyo abakozi b'Imana bakozweho bagatanga mu byerekeranye n'ibiza, ni nyubako. Ngira ngo murabizi ko inyubako yo tuyimaranye igihe, tumaze igihe twubakana, n'ubu turacyubaka, ndetse turaza no kubabwira kimwe mu 10 cyatanzwe. Ntabwo ari ibyo gusa, turaza no kugera kubitanze ku byo twagiye dutanga mu bakene, ndetse n'ibyo tuzabaha. Hanyuma raporo uko iteye turaza no kubagezaho, nubwo ibyo byose byakozwe, ariko hari n'abandi bantu bagiye bagira ibibazo hanyuma bakagurizwa. Hanyuma hari abishyuye, hari n'abatarishyura. Ibyo byose turaza kubibabwira muri raporo tugiye kubaha aka kanya. Mwarakoze rero cyane. Ikibazo ngiye mfite, ese muri ibyo muvuze by'abantu mwagiye muguriza na ya madeni amaze nk'imyaka 2 yandi mwaratubwiye kera nagarukamo hano? Kuba atarishyura nyine. Kuba atarishyura, ngira ngo umuvandimwe Telesforo abaye nk'ugusubiza, ariko turaza kubisubiraho, turaza kubivuga mu buryo burambuye. Ngira ngo murabizi neza ko iki ari igihembwe cyo gushyira hanze ibintu byose, tugasasa inzobe, tukababwira uko umutungo uhagaze w'itorero, ibyakozwe, ibiteganyijwe gukorwa, ndetse n'ibyo dufite. Icyo nari mbibarije ni uko mbona muribuka amafaranga twagurije Mano, kandi Mano yavuye mu itorero nta gisenga, kandi mutwe yari amafaranga menshi. Sinzi niba nayo yagagombye kugaruka muri iyi raporo. Ntabwo kuba yaragiye ntabwo byatuma ava mu gitabo cy'amadeni. Ariko yarambuye. Nibyo nagira ngo Mama Savara abaza ibibazo byiza cyane, kandi ni na byiza kubanza tugahera no kuri ibyo bibazo bisa naho ari ingutu bimaze igihe, noneho tukaba twajya mu bibazo bidufitiye umumaro, ahubwo ibyo bitaraza. Ihangane gatoya nze, urabona nubwo yagiye, ariko yagiye afite ideni, kandi kugeza ubu ngubu murabizi ko dukora inama mu bihembwe. Nta nama irabaho ngo dukore tuvuga bene aba bantu ese twabasonera ayo mafaranga tukayibagirwa, twakomeza se tukababaraho ideni kandi baragiye. Ibyo byose rero bituruka kuri mwebwe ahangaha mu nama rusange. Reka rero dutangire, ariko nabonaga yego Kirimbuzi nawe afite ikibazo. Ubwo nanjye icyo nanjye kuvugaho usa nkaho wendaga kugisubiza. Nanjye kubaza nk'iryo deni niba rimaze imyaka 2, ubwo haba hari icyizere cy'uko rizagaruka, cyangwa mwashyiraho nka komite, tugatora komite izajya kwishyuza abo bantu, tukaraba ayo mafaranga yacu yagaruka. Nibyo Veve washaka kumusubiza cyangwa ni ikibazo wabazaga? Ntabwo nangiye kumusubiza, ahubwo nabazaga ikibazo. Ubushize mu nama mwatubwiye ko hari liste y'abantu bari bitanze, bamwe bahita bayatanga, abandi bavuga ko bazayatanga. Ese nayo imibare yayihagaze ite? Kuko harimo ababa barahigwe. Murakoze cyane, niyo mpamvu nababwiye ko turi bubabwire ibyo dufite, ibiri hanze, ndetse n'ibyasohotse. Hanyuma ku byerekeye iryo tsinda, bari abantu rwose itsinda rihari babagezeho, bagiye babageraho cyane, kandi murabizi ko umuntu nyine uguye afite nawe inzira agenda. Ntabwo wasanga umuntu mu kabari yinywerera agacupa ngo ugiye kumubaza iby'itorero. Mu by'ukuri natwe tujye dushyira mu gaciro, ntabwo umuntu yaba yaragiye mu mahanga ngo nurangiza utega indege ngo ugiye kumwishyuza 20,000 cyangwa 50,000. Mu by'ukuri natwe
hari ibintu ubundi numva ibyo twazabivuga mu nama yaguye tukabifatira umwanzuro mu by'ukuri kuko hari ibisubizo biba byisubiza yego urakoze yego njye ntabwo ari ku kibazo cy'abo banyamyenda cyane ko ugitanzeho n'umurongo muzima ariko kuri cya gikorwa cy'ubugiraneza itorero ryacu ryari ryariyemeje cyo kujya dufasha abana bagiye ku ishuri kandi baratangiye ese amafaranga mwaba mwarasohoye aho ngaho hari ikintu mugisigaranye ubwo nabyo murabiduha muri raporo ahandi arakoze ngira ngo ibyo byose turasa naho narabaye nk'ubinyuramo muri make byose turabigeraho mu gihe cyabyo turagenda tujya ku kintu tukivaho tugifataho umwanzuro dufata ikindi ndabona yego Nyiragitare murakoze pasiteri nk'uko abivuze rwose nanjye hari ikibazo kimaze iminsi umwana kivuzeho ariko twategereje uko mwagikemura muzi ko umwarimu w'abana Ecole de Dimanche uwo mwarimu ntimurazana undi abana bacu biba nk'umwana wa Vega yicaye aho ngaho mu rugo abandi batangiye kwiga abana bari mu rugo bari kwitwara nabi kubera badaheruka no mu ishuri umwarimu uko mwadusezeranije habuze amafaranga amuhemba ntawe murabona se bimeze bite reka ngaho ntigusubize Nyiragitare urakoze umwarimu twaramushakishije ariko bisaba ko dutanga ibintu bifite ireme ntabwo wafata umwarimu utazi ibyo akora uturukije aho ubonye uhita umuzanira abana bacu turi gushaka umwarimu ukenewe mwiza kandi ufite ireme ryumvikana unakijijwe reka tubirimo rwose ibyo ntibugire ikibazo yego Dativa murakoze nuko buri gihe ngewe iyo ntembaza ikibazo muncamo kabiri ngo ni amatiku nzanye n'amacakubiri ariko nabazaga nari mfite utubazo nka tubiri nta kibazo bazaga ku ntego ikibazo cya mbere wa mupasiteri wacyuye igihe bambwiye ko hari amafaranga bamuhaga hanyuma rero ntitumenye irengero ryayo ese mwamuri kumukurikirana icya kabiri niba abana banjye baza kuririmba muri korali mwari mwambwiye ko muzabishyurira ko rwose kugeza ubu ngubu ntacyo mumbwira nta bushobozi mfite mwambwiye ko muzabamfashiriza nagira ngo n'icyo kibazo nacyo mukigaho muri bica arakoze dati humura nimumureke reka mbanze mbwire dati kuririmba muri korali si igisubizo cyo kugira ngo abana bishyurirwe ahubwo kuririmba muri korali nagira ngo dati tuza nagira ngo two kubigira impaka kuririmba muri korali ntabwo ari ikiguzi ahubwo ni ukugira ngo dutoze abana gukunda umurimo w'Imana ndetse no gushyira hanze impano zabo kuko hano hari abana benshi ariko ntibaririmba yewe harimo n'abafashwa koko harimo n'abafashwa ihangane mubwire nibyo abana bawe nawe bari kuri liste bazajya muri kompasiyo y'urusengero urumva erega natwe ntabwo amafaranga mutura cyangwa amafaranga twitanga y'urusengero ariyo yakora ibyo byonyine tuba tugomba gushaka n'abaterankunga ubu rero abana bawe bari kuri liste umuterankunga uzaboneka bazajya kwiga kandi ni vuba kandi nkeka ko harya Dafi nimutange tuzi harya ntabwo wenda tunakivireho rimwe babaterankunga none se dati yewe bakristo nimureke ibintu tubikore mu mahoro n'ituze arababaye nibyo ariko nanone abana babiri bose ariko se yavuye nta nubwo ari itegeko yewe nakubwiye ko abana bari kuri lisiti umuterankunga rwose afite na gahunda yo kubonana n'ababishinzwe nkeka ko ari mu cyumweru gitaha unabasobanurira ko urabona ko bahitamo habaho tombora z'abana ntabwo bafatirwa rimwe
reka hari inyuma hatungi n'umugore we mwese se murabaza ikibazo kimwe ra yewe icyo nshaka kuvuga ni icyerekeranye n'ikibazo dative ari kuvuga ikibazo cya dative njyewe nabonye abana be n'umugabo ubwo basigaye barimukiye mu bahamya bayo uvuze muki wa mugore uvuze muki fasha hasi mugore fasha hasi iyo bavuze umuterankunga wanjye w'umuzungu mwamuhaye abandi ariko si uyu nguyu abana banjye ntibahora ahangaha muri kora mwiga kuri iyo lisite nawe mubashyireho umugore kwicara umunyamategeko mukurikirane murebe bamaze ndafiyane mukofasha hasi umva mubyeyi mugenzi wanjye reka tworoshye ibintu tugabanye amahane tugire ikinyabupfura muri ibyo turabikurikirana ntabwo dufasha yewe ariko se nawe jya wiha akabanga najya ugerageza wiha akabanga abo bana bawe bazafashwa reka nkumare n'impungenge aho baba basengera hose ntabwo dufasha abo muri uru rusengero gusa urabizi ko yewe hari n'abo dufasha kubera ko aha dusengera hari ubuyobozi ariko se wakwitonze aha dusengera byonyine twebwe nk'umutima ukunda nk'abantu basenga ibyo ni ibintu bisanzwe n'ubundi dufasha n'abataza mu rusengero abo nabo turabafasha kuba baragiye mu bahamya ba Yehova ukabutera amahane ibyo bigaragaza uko mwubaka abana banyu ariko nta kibazo nibigaragara ko abana bakeneye gufashwa rwose bazafashwa hanyuma reka twumve nahatungiye kiri nk'icyifuzo cyangwa igitekerezo hariya ku mafaranga y'amadeni hari aho mwavuze ngo bisaba kwitonda kubishyuza ngo kubera ko ushobora kumusanga mu kabari kubera ko yaguye ariko igihe ntabwo mbyemera umuntu niba yarafashe amafaranga yafashe amafaranga yacu ahubwo wenda navuga inti kaducukiriza badufata izindi ngamba niba ngombwa tuyabarekere amafaranga yacu tuba oya ntabwo aricyo nshatse kuvuga bagomba kuzatwishyura batayatwishyura bakadusobanurira impamvu ariko noneho kugira ngo bigende neza njyewe nagira ngo umuntu uzajya ufata amafaranga dufata izindi ngamba ajya azana umwishingizi yewe niba na ngombwa azana ibyangombwa by'ubutaka cyangwa yazana n'ingwate naho ubundi ibi ntabwo twazabibona nagira ngo rero rega nimwibuke ko twebwe turi itorero nimwibuke ko dusenga ntabwo turi banki nta nubwo ari ikimina ahangaha dufasha umuntu tureba tubikoranye ubushishozi tuzi ko ari umukirisitu wacu ni ubumuntu ntabwo turi banki ntituri ikimina ntituri abavunjayi ntidutanga ngo twunguke ntidutanga ramberi ahubwo dufasha umuntu kubera ko tubona ko akeneye gufashwa hanyuma komite yabigizemo uruhare tukabibamenyesha nyuma umuntu akaduhinduka none rero nimureke ariko madederi yarafite reka dusoreze kuri madederi rwose yewe ikibazo mfite nabazaga hari amafaranga mwatubwiye dukusanye yo gufasha ba bantu batishoboye babana n'ubumuga bwo mu kanserege byagenze bite ko mutaduhaye raporo niba igihe bazubakirwa cyangwa niba byarahagaze urakoze ibi nabyo biri kuri iyi gahunda nagira ngo rero fofo ibibazo ko bigiye kuba byinshi hari amafaranga mutavuze amafaranga korali yatsindiye yagiye mu marushanwa muvuga ko muzaguramo ibyuma bya korali murakoze ibyo ngibyo turabigeraho biranahari n'ibyuma byaratumijwe ahubwo nuko bitaragera inaha ariko nk'ubu papa saba nk'ubu ko kuranza mu matwi umbwira ibyo bibazo ubu urumva icyo kibazo si ikibazo mubwira ntabwo ari ikibazo gikomeye ariko mwuka byarama ubu ngubu abandi barimo barabaza ibibazo byubaka nawe urazana ibibazo by'amabyi n'inkara ahangaha mu rusengero byose ntabwo ari ibibazo urinda untomboka nabyo bakomeje kunyango bakomeje kwituma urumva ibyo ari ibibazo ukwiriye kuzana ahangaha hanyuma se urinda kuvuga ibibazo byo kwituma no kunyara ese iriya tuwarete nta papiye jenike wabonyemo
nta kaka bashyira mu kibuno iyo bamaze kwihagarika kazana amazi, nta miriwari wabonyemo, ntayo mubonamo, nta miti usanzemo, ntabwo harimo amakaro, ntabwo iteguye. Hanyuma bariya abakozi babiri bahaba wibwirwa n'iki? Wibwira ko bahembwa n'iki? Bariya abakozi bahembwa nawe se, ugomba kwishyura rero. Bariya abakozi bahembwa nawe se, ziriya tuwarete nizo zibahemba. iriya tuwarete urabona itindishije imitumba, itindishije ingiga z'ibiti, cyangwa ni amakaro n'amamiruwari ahantu mwese ku buryo ngewe akazi mba nakoze nkaturanga ngenda ngo nuko muzi igiceri simbe nakwihagarika simbe nakwituma. Shaka nyine 200 ugenda ariko niba ntayo mfite ariko kuki mbibongorera reka bavanire inzira ku murima umva nakubwiye ngo muceceke ibintu mwibigira isoko. Nakubwiye ngo imvura irimo kugwa ko muyanyunya mukimunya mu nyizo nkari mukazinyunya. Iyo ibinyunya ukabijyana iwawe ukareka kujya kuburana tuwarete ngo kuzana amabyaha kukatuti n'inka. Dutange ituze mwuka byara mwe, dutange ituze. Ntabwo nyiragitariro ngaho mureke nyiragitariro avuge hanyuma hari igihe twabonye papa Sava twaramugize umuntu udashoboka, ariko icyo kintu nanjye nagitekereje. Ni we pasite kuki ujyamo barakwishyuza, Dafiko ajyamo baramwishyuza, hanyuma se hari fagitire batanga ngo wenda umbaze uti zana fagitire wagiyemo. ariko njyewe mbabwiye ikibazo cyanjye, naje nzanye inoti nta biceri nari mfite, ndakibabwiye nibura ngo mucyumve, nta kindi gihe nakibabwiye. ndababwiye nini musayidire ayo nari mfite yose nayatuye, ngo ningende nshaka ibiceri ngo cyangwa mbiguze, ntacyo mubikoraho. Ngiye nimumbwire niba ntacyo mubikoraho. Reka mumbwire niba nta ariko se mwebwe mwaretse kogeza mwaceceke. Ni muceceke rwo. Yewe ni muceceke twumve ikibazo cya papa Sava, hanyuma nacyo gikemuke nk'uko twagiye dukemura. Kandi urusaku rwanyu igihe turimo kugira ntabwo urwo rusaku ruranga abakristo. Mujye mwitonda umuntu umwe. Ariko se nyiragitariho ubu noneho utewe n'abaye badayimoni. Reka dukemure ikibazo, ariko tugikemure mwituze. Reka tubyoroshye none. Reka dukemure ikibazo. None se urumva wowe nibyo ndimo nkubwira. Erega kuba bakwishyuje wenda bari abana uruhande rumwe nta kosa mbabaramo, bari mu kazi kuko nabikubwiye bahembwa nawe se. Basti hano sahacu, hano twese sahacu. Si nyine se sahacu. Inyubako nta ruhare twazigize. Si mwese mwayubatse harundi. Hanyuma se abana barinda bahembwa nawe se. Mwayashyize muri budget ko tugumya twitanga ejo nejo bundi nejo bundi, ariko abantu dukora imirimo hano nko muri korari cyangwa kugira gute, umuntu ari umudiyakoni, umuntu yitanga neza, yaba adafite ayo 200 akajyamo akagiramo ubuntu, bagahembwa kuri budget mukabishyiraho. Ariko ibi bintu mwibuka ko ni ibintu byigirwa mu nama. It's okay. None reka mubwire njyewe niba ikibazo ngendanya hano ndaninya ahangaha murayahera hose si mu kwacu, aho kugira ngo njye kunnya ku gasozi hagira abamfata cyangwa nanduza abaturage hari. Reka nye hano urumva. Uramenya hano ntabwo njyewe nkeneye umuntu n'umwe muri mwebwe mushyiraho umunwa. Ibyo nkora nibyo natekereje, si ibyo mumbwira. Reka ibyo kunnya byihorere, si byo ko ndi umuntu mukuru. Njyewe natuye sinatuye mu bakene, sinatuye mu cyacumi, natuye no mu nyubako. Abakene n'icyacumi ntayo mbatse. Munshakira inote zanjye ebyiri zari zifatanye za 5 zagiye mu nyubako, muyansubize ntwara amabyi yanjye mu rugo. Ariko se ntabwo ikibazo cyanjye ari cyawe. Wowe ikibazo cyawe ari cyawe. Uriya mugore rwose n'amatiku ye. Mugire vuba abana, mugire vuba. None se papa byawe ko amafaranga aba yamaze kugera muri raporo koko yamaze. Ari nayo nari ntangiye gusobanurira abantu.
gira vuba ye ariko afite ikibazo mugire vuba mu amafaranga ayo mafaranga ngaho basige genda ubabwire ngo pasiteri aravuze ngo ni muri noneho nanjye nanabihinduye ntabwo ngiye kwingingira akabuno karangije kuva muri gahunda mumpereza amafaranga yanjye ubundi ntabwo nari njye pafi ifumbire nkabahereza gaze nkabahereza amashanyarazi ntabwo mwatetse mpereza amafaranga nayazane cyangwa njye amabereza yewe amavuta yamuha ariko amahoro ubu bucuruzi bw'amatuwarete yo kurusa ubu nta nubwo mutumye naya mwaka amafaranga ye mumpereza amafaranga yanjye bwana ndimo ndaje inama biragenda bite ugira ko umuntu atarabyisubiza kandi njyewe nimumenera amavuta ndakumya kuri iyo sura bamukoresheje yamuhe amafaranga ye mpereza amafaranga yanjye ibihumbi 10 mpereza mpereza amafaranga yanjye ibihumbi 10 by'inyubako zana hano jewe mumenye ngo tuba dufatanya ahangaha ibintu byose tukabyitanga natwe nimudufata cyangwa muba mutumenera uravuze ngo gire kamera njyewe yanjye basanga rwose hasi mwaretse ubucuruzi bwa ziriya tuwarete mbo abasigaye rero nagira ngo mbabwire ariko se nimureke rwose ibintu byose tubinyuze mu mucyo mwihangane ibi bintu biba byakorewe inama ntabwo bishyirwaho n'umuntu umwe biba byashyizweho na komite iyo ikintu rero gihindutse ntabwo abantu bamwe bakivumbura twese ngo ubu se twese dute urusengero twigendere ngaho rero mureke rero nagira ngo mbabwire ko wenda murabona ko intambara ibayemo n'ibya raporo reka tube tubyihoreye tuzabivugire hamwe ku cyumweru gitaha murakoze